Cyangwa wenda weho wabikoraga kubera comedy? Kiriya cyongereza ntabwo gipfuye. And What? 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 Ngaho bwira abantu ngo bazajye gusura ingagi mu birunga. Ndahiro ntiyababwiye. Oya, mu cyongereza. Ariko Ndahiro yarababwiye, Ndahiro yarabarabuye, Ndahiro yarabarabuye, yarabarabuye kabisa, yarabarabuye, arababwira ngo go to visit ingagi. Go to visit ingagi. Ingagi. Ati nanjye atazataha ryari? Ngo niba ngo ni kuri rutuwe. 22 hari, Oya. 12. 12. Atasa! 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 Babwiye ko igihugu cy'u Rwanda nyine ari igihugu cyuje amahoro n'umutekano mu cyongereza. Ngo iki? Igihugu cy'u Rwanda cyuje amahoro n'umutekano mu cyongereza. Ibyo ni ibintu byoroshye cyane. Twagiye. Icyo ni ibintu byoroshye. Zimya kamera. Ubu mwese ntabwo muzi icyongereza? Ntabwo mushobora kuvuga ngo igihugu cy'u Rwanda cyuje amahoro n'umutekano? Country Rwanda. Uri kumva? Yego. Uri kunyumva neza? Yego. Cyuje, cyuje, cyuje ni ijambo ushobora kuvuga n'ubundi gusura. Uri kumva? Country Rwanda cyuje peace, umutekano.